numva natera intambwe irenze iyo nateye, nkagera nko kuri perezida nkamuririmbira indi ndirimbo irenze iyo ngiyo, nkamushimira ineza ye n'ubwitange. Ikintu cyaneye imbaraga zo guhimbira umuyobozi indirimbo ni uko mbona amashuri turayiga nta kibazo, amavuriro arahari, abantu barivuza, kandi mbona yaragaruye amahoro mu Rwanda agasubiza Abanyarwanda agaciro. Byanteye rero ishema n'umurava by'uko namuhimbira indirimbo. Nari mfite imyaka 15 ubwo n'umwaka ushize niga P.C.G.S, niho natangiye kwiyumvamo guhimba imivugo n'indirimbo. Gira ikintu ubwira urubyiruko ruri gushaka gukora ku mpano zabo. Nanone ushaka gukora ku mpano ye nayikoreho, ariko ntajye kure y'umuco. Ntajye kure y'umuco mu myambarire, ntajye kure y'umuco no mu ngendo aragenda ari gushaka kuzamura izo mpano ze. Icyo nababwira, ahantu bashobora kuhita bibaza ngo umuco ni iki, kitari umuco ni iki, simbizi, biterwa n'uko umuntu yumva ikintu. Ni wa muco nyarwanda nyine umwe twasanze. Ndashaka kumva ese abaririmbyi mwebwe bimera bite, iyo muri kuri kamera hari uwundi muntu muba muri we utandukanye n'uwo muri uwo muzi wasanzwe? Ye, bibaho. Uburyo ashobora kuza akemera akambara gutyo, akemera akitwara gutyo, ariko mu by'ukuri muzi musanzwe atari kamere. Turabasuje mwese bakurikiye Buhoka Entertainment, urundi rubuga rwa Buhoka TV rukorerwaho imyidagaduro. Aha ngaha rero turi kumwe n'umwana muto cyane, muto pe, nk'uko mubyibonera ni mutoya, nyina ari muto ariko muraza kubyimenyera. Ni umwana muto mbona uri karume cyane, mbona basi wasetse mo gake, yego ari karume pe. Uyu mwana rero tugiye kumva byinshi bye, atangiye atwibwira tubwira afite imyaka ingahe, kuki ari hano, ni muntu ki. Twatangira gatwibwira amazina ni nde. Jesse Sharp, nk'uko rero mubyumvishe acyari muto, nk'uko nabibabwiraga imyaka 16 ntabwo ari myinshi, gusa ntangajwe kandi nongowe n'uburyo navuga se ari umwana ukurikira intego ze, atangiye gukora ku ntego ze hakiri kare. Kuko kubona umwana imyaka 16 utekereza kuza kuri kamera gukora ikintu runaka, gukora ku ntego ye, yumva ari umuntu ashaka kuzaba ku hazaza he, hari umuntu ashaka, hari umukobwa ahora yifuza kuzaba, wahora arota kuba ari we mu hazaza he. Rero kubona umwana atangiye kubikoraho ku myaka 16, yambwira nyuma y'imyaka 4 tuvuge najya imyaka 20 azaba ageze kure. Sibyo Pasi? Nibyo pe, ndabigushimiye rwose. Ahantu ukoze akantu keza gakwiye gutinyura n'abandi bana bose bakiri batoya. Reka ndeke kwizimba mu magambo. Uri hano nka Pascaline uvuye Nyamasheke. Nikure ubu Nyamasheke ufite ikikuzanye? Nagifite. Mbega Pascaline ni muntu ki? Uretse kuvangura umunyeshuri, hari ikindi kintu waba wiyiziho? Ni igiki? Nko gukora mu nganzo, guhimba imivugo n'indirimbo mu birori bitandukanye. Mbega muri make uri umuhanzi, wandika imivugo n'indirimbo. Niryari wivumbuyeho yuko ushobora, niryari wakoze ikintu cya mbere ukumva nawe kirarenze? Waba ufite imyaka 15 ubwo n'umwaka ushize? Yego. Ubwo natangiye kwiyumvamo guhimba imivugo n'indirimbo. Bigenze bite? Yumvishije ashaka guhimba indirimbo yo
ndahimba mbona irakunze nimba n'umuvugo birakunda yego abanyeshuri bagiye kwibuka ndabijyana icyo gihe rero nahise nigeramo confidence yo gutangira guhimba n'indirimbo kwese niba ndirimbo urayibuka wahimbye bwa mbere ndayibuka wambaye akantu gato nkumva ako konyine icyo numvise cyane nuko ufite ijwi ryiza niyo ndirimbo ya mbere wanditse wikwiviriyemo nyuma y'iyo ndirimbo ari indi wanditse gusa abantu bakubwiye gute maje kwirimba iyo ndirimbo noneho muvuga muri famiye inshuti zawe abarimu bawe noneho zikuntu abarimu baba ari abantu basapotinga abanyeshuri babo cyane cyane biga muri primary ni iki kintu bakubwiye nyine ukumva nabo ba encourage sawa kabisa mu rugo se baragushyigikira babyaye mu byumvireho ujya musapotinga abana banyu pascaline rero none se nyuma y'iyo ndirimbo ni nk'ikihe kintu kindi wongeye gukora navuga ngo uretse kuba warakoze iyo ndirimbo umwaka ushize nta kindi kintu kindi waba warakozeho nka nyuma wenda nk'amarushanwa agiye witabira cyangwa se ujye ubona nk'amashanwa aba kuri televiziyo wenda sinzi nk'ashanwa abaye nk'amashanwa y'impano runaka ujye ubyitabira kubera iki se sha uzajyeyo kuko ukuntu uzi kuririmba n'ukuntu waba wiyanditse indirimbo uyu ni umwana hari ahantu wahabera sapoti abana benshi barahazamukira kuko mpamvu abaho ni uko baba bakeneye umwana batera inkunga kugira ngo azamuke none se ni iki kindi wakoze nyuma yo kuririmba iyo ndirimbo mu birori by'iki hari habaye iki abantu nabwo barabikunda yego nese ubu tuvuge ko nta kintu na kimwe ari kodinga we haba mu ndirimbo haba umuvugo nta hantu ugeze ujya nko muri studio kuri kodinga na sound wenda cyangwa audio y'iyo ndirimbo ntabwo ugeze ubikoraho yego na his excellence amuhimbiye indirimbo wow wanayikodinze irahari ushobora kwisura at any time none se iyo ndirimbo ni ishya gutera imbaraga zo kuyikora iyo ndirimbo ni ishya gutera imbaraga zo guhimba indirimbo uyihindura umuyobozi w'igihugu yego yego wowe ibintu yakoze barabitekereje wumva yagukoze ku mutima wumva wakoramo indirimbo urangiye numva ngo abahanzi benshi bajya bahimba ibintu bitewe n'ibikiri kubabaho muri iyo minsi buriya wowe wari umaze iminsi yo gutekereza kuri his excellence ataka rwose uno mugabo n'intwari urangije nyine wumva muri wowe hajemo melodi urandika uraririmba ngo wabuze uburyo bwo kuyisohora kandi wari wambwiye ko uko wayirikodinze na videwo ihari hari odiyo gusa ntabwo urakora videwo duhe nk'akantu gato kuri iyo ndirimbo turobeshe
Ndiyo tegereje ko atwumvisha ino ndirimbo yahimbiye umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame. Abantu benshi bajya mukwera indirimbo muri ibi bihe byo kwiyamamaza, twarabonye ba Beata, twarabonye abahanzi benshi bajya mukwera indirimbo. Umwana wacu wese wasigaye aho ngaho. Ese nicyo cyagutembaga nabyo ra? Cyagiye cyo kwiyamamaza. Nibwo nashatse gukoramo indirimbo. Oh, niyo mpamvu. Wari wanyine muri studio se? Namaje gose numvishe ama yivanga na ya. Uvuye muri studio rya. Uvuye muri studio karashira. Nti ndamutaza kuyamamaza. Nese wugeze uhitanga nahantu hamwe ngo bayikine. Ngo ndaje nka nyamashike so yamamarije. Nagugeze iyo mu DJ ngayo gukinira. Kubera iki se? Babyangiye iki? Ayaya. Uguzakora nka nyuma y'imyaka inga yongiye kwiyamamara. Akiyo ndirimbo ni nziza pe. Ngiyaba nari mfite nk'ahantu nyikina. Ase twabi ni nk'iki ya kintu cyongera kuzabaho. Nta campaign kurahira byarangiye. Akohomora. Azaza kubasura Nyamasheke. At any time. Azaza kubasura ndagusabiye. Umuntu uzabona iki kiganiro w'Inyamasheke muyobozi ndasabiye umwana. Nukuri muzamureka kino no ndirimbo. Kandi uretse no kuvuga mwebwe gusa naho ngo Nyamasheke ushobora no gukinirwa n'ahandi henshi tuzumva n'ubora cyazi kina abantu sibyo ndirimbo bakoresheje muri campaign why not yours kuki ndirimbo batayikina niyo mpamvu twafashe umwanya twaje kumurika umwana wacu mutoya umwana ufite imana ikomeye umwana w'imyaka 13 ukora indirimbo nk'iyo ngiyo njyewe ntatekereje nta nashobora no gukora umwana ufite imbaraga n'umurava byo gukora ku mpano yiwe ndaye gushimira none se uretse kuvuga ngo wandike indirimbo ziri kandi ngo zijyanye no kuvuga abantu runaka gushimira ibintu runaka ntabwo nk'akuri hari ne sana akora nk'indirimbo head knees and toes ntabwo zirashobora kuzandika nayo y'urukundo nayo ni imana ukora wewe kuri gospel kanakora ni ibintu biri culture ibintu by'umuco nese ubumva n'inzozi zawe ushaka kugera he ushaka kuzaba nkande nguye muhanzi ufatiraho icyitegererezo urimba nk'izo ndirimbo mwese n'ubwitange Nose na muhanzi uje gutera imbaraga uvuga ngo uyu muntu ngo niwe role model wanje wende ushaka kuvuga ngo wende Clarisse Krasira kurukunda ko nubakora indirimbo nk'izo ngizo numva ukora no gutera imbaraga turimbo twibutuzi kandi wow nimbega niwe role model wawe ukurikizaho ibintu bye kune nubwo se ramutse giye gukora video wakigana kuno kora mu videos akoriza uko bizumva nese agutera imbaraga mu bihe buryo kumva ngo hari ukuntu kamusobanurira hari ukuntu ushaka kuvuga ngo ngiye nkunda kumenya umuntu aririmbamo kuririmba ko ni ijwi ry'umwihariko ntabwo waryigana ariko ushaka kuvuga ati nkunda uburyo amajesti akora kuntu videwo ze aba yitwaramo kuntu mbega aba yitaye ku bintu arimo arakora kamivuge gutyo wowe ni ikihe kintu ubona kuri Kalisa kikaguvuga ati ikintu ngwange ngombe nyikore ikintu nkunda kundirimba ze areza jana romantike zikagenda neza yego naho kumva nyine ni indirimbo imeze neza tinjana ibyana yego wowe zikaza ari mwiza bituje zigisha abantu ibintu nk'ibyo ngibyo none se pasi
bawumva nka video yawe cyangwa ateganya gukora video ryari ni urumva wewe wakora nka video y'indirimbo yawe ryari igihe cyose nabona ubushobozi nabwo ubushobozi wegereye umuntu ukora nk'indirimbo arakubwira ubushobozi bisaba bagucanga 40 ugasohera his excellence indirimbo iyo ngiye ukayishootinga igaza ifite amajwi n'amashusho byose ko hari ukuntu ubutekereza nka video yawe yamera n'aposta atandukanye wayikorera ngahe nyamasheke ayenduze nguruka mu gihugu nyine hari ukuntu ubona nk'ukuntu Eric Sendra akora indirimbo akagera nk'ahantu ubundi akagenda yerekana ibintu byinshi byabaye mu gihugu byatwagejejweho na his excellence sibyo hari n'abandi bagenda bakajya gukora nka stade ahantu hari ibikorwa bifatika yakoze wowe mu mutwe wawe uri gutekereza video yawe wumva izabimeze ite genzi ibindi kanyonza nabo nka ma stade nk'ira stade yuzuye ine abana babayeho neza yego sibyo nk'umuntu waba ufite uzobereye muri ibi bintu ukwigira inama uzikunda ama video akorwa uzikunda nyine by'umuziki bimera sibyo yarangiza akajya kugira inama umuntu uramufite aya na muntu uraje okay akura mukene ko biri kose urumva yaba nkande se ngiye ngizari ikintu nzikiyaye n'imiziki Nyanya kintu ndetse yaye n'imiziki ahubwo mbwira urumva ari nk'uwe muntu wumva wakemera ko wumva umwe wabe inshuti nawe ukajya kujya inama yo kuntu imiziki ikorwa ukuntu nyine mbega ibintu waza bizi kandi ashaka kuma support wamwemerera papa waragushyigikiye ufite papa na mama arahari bose baragushyigikiye muri ibi bintu na papa aragushyigikiye papa se Ah, I'm sorry. Uzimamvu. Ni ko nziko aba papa babo abantu baba restrict ku bakobwa babo. Batabumva ko bajya mu bitumva ati ugiye kubikirara ngo ugiye ngo kugenda ngo be nka bakobwa bose njya mbona iki ni bike. So byumva. Arabizi se? Nubwo mutabana yaba bizi. Arabizi. Arabyumva se? Na kibazo muteye. Oh. Nese ni nk'uwihe muntu basi uvuga ngo hari ukuntu ushaka kuvuga muri famiye mfite musaza wanjye mubyara wanjye nyine wa muntu ushobora kuvuga ati sha akantu kose nahura nako nzi ko uno muntu muri ino kariyeri yanjye muri uno gihe rwanjye natangiye rw'umuziki ari we muntu mvuga ngo aramfasha aramamesha mana ashaka ko adafite amafaranga ashobora ariko ukumva ukumva nyine ko uwo muntu pe aba hari kubwawe igice cyo cyose uwo muntu uramufite basi umusaza wawe niwe muntu uvuga ngo ushobora no kumubwira ati wangije ibyo mukumva hari akantu kaje mu mutwe njye kwandika akahita byose ni ikihe kintu uteganya muri uru rugendo watangiye nyine uri kumva ari nk'ikintu uzakora nka kariyeri yawe ngo biguhereshe kubaho hari ukuntu abantu bakora umuziki bawukora bavuga ati ibi ni byo bintunze subyumva hari n'abandi babikora nka hobi kuko ari ibintu bikundira bazi kwandika nyine ugasanga afite nk'akandi kazi biba nka andi umuntu umunyamakuru ariko abonye umwanya akora indirimbo wowe mbega ni iki uteganya muri uno muryango wa rw'umuziki kuba umuhanzi wimbitse cyangwa kubikora nk'ikintu uteganya mu rwego rwo kuba umuhanzi wimbitse ukabijyamo koko umwe yamuhinde mu mastudio yamunini wandika nese kankubwira ko ikibazo mfite ko indirimbo ukora nyine ziri zijyanye n'umuco zijyanye no gukunda igihugu mbega ibintu nk'ibyo ko ari nk'indirimbo nyine navuga ngo zidakunzwe gukoreshwa cyane mu isi ya buri munsi so byumva nawe mu isi ya buri munsi ngo uvuge ngo wenda abantu wenda habaye ha okay ndavuga nk'ikira makuru haba nk'amapati runaka bakajyana abahanzi kubyina yo kuririmba yo ntabwo ibyo bintu byapfa gukunda
sibyo kireke giye habaye festival giye habaye ibintu by'umuco nyarwanda kandi uko bibaho gake byanjye n'ibindi kuntu bibaho kandi n'ikindi ku maradio akenshi iyo abantu bashaka kuvuga ngo gushyusha abantu biki n'ibiki kireke igihe umuntu agiye gukora ikigano kijyanye no gukunda igihugu ubwo ashobora gutangiza indirimbo yo gukunda igihugu sibyo none niba uzakora nk'umuhanzi wimbitse nago bizagusaba guhindura uburyo wahimbagamo indirimbo zose wabasha kwikorera nk'imbyo n'isano yikora nabikora wabasha kwandika indirimbo nk'izo bwiza yandika ukanakora video nk'iza niba rero ibyo bintu wabishobora nadutangira ubikore kuko niba ushaka kuba umuhanzi bwimbitse nyine niba nama nago sinzi ko n'abandi bantu babitekereza muri comment aza kutubwira ariko nyine iyo nama naguha nushaka kuba umuhanzi umva icyo kintu cyonyine uzakora wumva urirayinzeho nyine n'ibyo bintu ugire ubikoreho ubona nk'ukuntu bwiza akora nk'indirimbo zisanzwe ariko hajya kuba nk'ikintu akaba akubisemo ngo ogera urayibonye noneho nyine nawe ukabasi bikagenda nka gutyo gusa ntureke imva nuze inganzo yakuzamuye ukajya unera nk'ubashyiriramo gake so uzumva ubwo se ubutaha nugare ko wazaza wanditse nk'indirimbo y'urukundo nyine nk'iri telefone indirimbo umuntu wese ashobora kumva yayibyina akumva yaririmba akumva nyine ni nziza at any time kandi yakoreshwa ahantu aho ariho hose nayo wayibona yayikunda ndetse kuko ntari nabicuranga neza ahubwo urayizi wandirimbeho gato mwumva mugenzi wanjye rwiza ukuri ni byinshi cyane nshimira imana ko yaduhanze ikadukunda ikadukiza ibyaha byacu n'ibicumuro ibyaha byacu byari byinshi Amen. Shanshuwa kwa na kujanyi kurumba wadiri. Ziyuko, ine numva gako, ushaka kuba mu isi ya gospel. Sibyo? Ushaka kuba mu isi ya gospel. Mbega ukajwiri mbindiri mbo z'Imana. Nibyo ushaka? Byose nabikora. Oya mani, mesaka nk'umbwire. Nyine urugeranyije n'ukuntu nyine ubona ibintu byawe n'indimbo zikunda kukuza mu mutwe buriya aba Vestine na Dorcas kugira ngo bafate indi ndirimbo itari imana bayirimbe byabananira pe singiye kukubeshya ushobora kubananira kuko si ibintu babamo buri munsi ariko kuvuga ngo ugiye kujya uvangavanga ibintu uyu munsi nkakubona wambaye kuno ejo nkakubona wambaye kuno suri kubyumva uwo muntu muri gospel tuzamenya ahantu tugufata ntunyumve nawe ntituzabimenya hari ukuguma umuntu n'uwisi mu kanyakoza indirimbo ntabwo dufite ahantu uri basi wabyaruta ukaba wakora wenda nk'indirimbo z'imana tukabimenya kuko indirimbo z'imana uri muri gospel kandi gospel nayo ni nziza ngo pe ugakora nk'indirimbo z'Imana tukabimenyera cyangwa se ugahitamo gukora nk'indirimbo ziri secure nazo tukabimenya nyine wowe wumva wakora ku ruhe ruhande wumva nakora iz'Imana hamwe yego ahandi nakubikira izo kwibuka n'izindi z'igihugu Imana nagukunda igihugu hamwe nizo kwibuka n'ubundi kwibuka n'ibintu by'igihugu yego rero ndeke kukoshya ndeke kukoshya ngo nkubwire ngo ujye ukora indirimbo nk'izaba bwiza cyangwa ngo izabande hoya wowe si byo niba wumva muri wowe akenshi ugiye gukora indirimbo hazamo imana cyangwa ukazatangira nkariye n'isano ambabarire nyetuko turamuzi muri gospel before yuko aririmba izi ndirimbo si umuzi nawe se nese nawe ufite ko ushobora kuzakubaho ukaba watangira ukora indirimbo z'imana rega niko abantu benshi batangira babona nta mafaranga wenda arimo baba batarebwa cyane atari indirimbo zikoreshwa kenshi akabona bagenzi be batumirwa buri wikenda bafite ahantu ho kujya bakujya ntabwo ibyo binteganya ko bishobora kuzaguhindura mu mutwe ku buryo byazatuma uhindura ukava muri gospel ukajya muri secular uzaguma muri gospel nzaguma mayigose mani zakurindira umutima
mana izakurindira umutima cyazagiye kiguhindura kandi humura mana yagoye mana izana izamura rero ako humura ntabwo abantu bakunda umuntu ku bw'ikintu runaka ahubwo mana mana ukorera humura ntabwo izakoze isoni sibyo n'ubu ngubu ufata urugero kuri mu muromado wawe kabise kurasa n'ubona ukuntu yakoze yageze aho ngaho asa nk'ubu ngubu turebye ntabwo agikora nk'uko yakoraga mbere abantu barakura bakaba mama bamwe bagakomeza umushyandu bakabireka tekereza ko se ari nk'ikihe kintu gituma umuntu ashobora kureka ku muziki ikintu gishobora gutuma umuntu areka umuziki wasanga mu mutwe byaba bimuvuyemo kumva ntabwo yabikomeza kumva ntabwo yabikomeza afite izindi siteresi mu mutwe akabivamo nese ni nk'ikihe kintu cyagutera siteresi ku buryo wareka umuziki ndashaka kumva ese abahanzi ntabwo guhanga indirimbo ari ikintu mukora nk'ikintu kibaruhura kuko hari ukuntu umuntu avuga ati ngiye nkunda gukina basiketi ku buryo aba ari siteresi afite n'ibibazo byinshi ariko yajya mu kibuga akavamo yaruhutse none abahanzi ntabwo kuba mwakandika cyangwa kuba mwakicara mukandika indirimbo ntabwo bibaruhura birakuruhura none niba bibaruhura se kuki babireka ariko ushobora gusanga ufite siteresi yo kwandika indirimbo gute se kumva indirimbo imurimo akumva afite gahunda yo kuyandika akumva araruhutse ariko noneho nyuma y'ibyo wenda ugasanga afite n'ikibazo gitumye areka kuyandika wenda yishakira ijwi araribuze kubera cya kibazo yego ugasanga bimuteye kureka ibyo none se pascaline wenda dusoza hari ikintu wumva wasaba abantu bari kutureba igiki nasaba cyane cyane nk'ababyeyi abana bakazamura impano zabo abana nabo bakazamura impano bafite ntihagire uwitinya ababyeyi bahereza abana rugari nta kindi se wasaba no kujya babafasha bakabafasha icyo bakeneye bagishoboye ababyeyi bakakibafasha nanjye reka ngire ikintu mwibariza usabye ababyeyi kugufasha hari ukuntu umwana ajya muri muzika ni uruganda cyangwa mvuga ni indasitiri ivamo ibintu byinshi n'abantu benshi batandukanye ku buryo ushobora gusanga nk'abantu benshi bagiyemo hari imico yabihita ihinduka ugasanga mama yarakuretse uragenda akatangiye kubiregerita nyuma kubera iki ni iki noneho wabwira abantu ni guki ni iki wabwira abantu cyane cyane abakobwa kuko ushobora gutangira nkawe wikorera indirimbo gutyo uri umwana mwiza uracyari mutoya ntabwo wumva yuko nyine ushobora gupafominga wambaye ukuntu runaka mu muhoho atakishimira si byo hari ukuntu ababyeyi bashobora kubona wambaye akantu kagufi bakavuga ati umwana wanjye ninjye wamushutse ninjye umwiyiciye si ubyumva rero ndagira umbwire ni iki kintu wabwira abana bari gukora ku mpano zabo si byo nyine hari ukuntu nashobora kwambara imyenda runaka ahantu iyo kambivuganye ndi umukobwa mugenzi wanyu hari ukuntu ushobora kwambara umwenda mugufi nta kintu bitwaye ariko mugufi ku ruhe rugero si byo mugufi ku ruhe rugero kubera ko burya nabonye umuntu akenshi agaciro agahabwa n'uko agaragara kurusha mbere y'uko uvuga hari ukuntu ubanza kugaragara rero akenshi umwenda niwo ugaragaza umuntu mbere y'uko agira ikintu avuga niyo mpamvu nanjye nari nkubajije iki kibazo gira ikintu ubwira urubyiruko riri gushaka gukora ku mpano zabo nanone ushaka gukora ku mpano ye nayikoreho ariko ntajye kure y'umuco ntajye kure y'umuco rwose ndetse no ku ntajye kure y'umuco no mu ngendo aragenda ari gushaka kuzamura impano ahantu niho bashobora kuhita bibaza ngo umuco ni iki kitari umuco ni iki simbizi biterwa n'uko umuntu yumva ikintu wa muco nyarwanda nyine umwe twasanze asoye kuki uzi ibintu by'umuco cyane niko wisanze ubu wiyumvira n'uturirimbo twa karahanyuze wiyumvira mbega indirimbo zawe ukunda ni izo ngizo
Eno weka kuvuga rero mu bijyanye n'umuco cyane tuvuge nk'umwana none no we ukuri indirimbo za Sekera ushobora kufita impano zo kwandika izo ndirimbo ariko wafite impano yo kwandika izindi zitandukanye n'izawe turi kubyumva none se nawe azayake kwambara uko director musabye none azagendera ku iki ngiki nonese ko director ari ugiye kumukamera ugiye kumwambika none se siwe ushaka kwibintu bya bizaribwa cyangwa se akaba yagira fame abantu bose bagiye muri industry y'umuziki bashaka kumenyekana katubyumve kuko iyo umenyekanye nibwo n'ibintu byawe bimenyekana ntabwo byamenyekana wowe utamenyekanye none niba director amubwiye ati kugira ngo indirimbo ikurure abantu bayirebe ugomba kwambara gutya na gutya uwo muntu none azareka kubyambara azagerageza ntarenze urugero cyangwa kinashaka kumva ese hari abandi bantu muba muri bo iyo muri gukora indirimbo batandukanye n'abo muri bo mu buzima busanzwe nk'urugero abakinnyi ba filime ushobora kukubwira ati ikintu uri umugome umuntu wese ukunye muri filime akona ko uri umugome koko kandi mu by'ukuri mu buzima busanzwe uri umuntu mwiza ushobora n'umuntu rwose navuga mwiza nkawe ndashaka kumva ese abaririmbyi mwebwe bimera bite iyo muri kuri kamera hari ubundi muntu muba muri we utandukanye n'uwo muri we mu buzima busanzwe ku buryo ashobora kuza akemera akambara gutyo akemera akitwara gutyo ariko mu by'ukuri mu buzima busanzwe atari kameze tashoboka da turasoje rero keka niba hari ikindi umva watubwira ego rero turasoje abantu mwari mudukurikiye murakoze kubana natwe muri uno mwanya gutega amatwi Pascaline njyawe uri kuri kamera nitwa Nadine ego iyi ni Bohoka Entertainment twabibabwiye ni urubuga rukorerwaho imyidagaduro rwa Bohoka TV yego Bohoka TV turayizi ni Gospel TV tubacishije ijambo ry'Imana akabangaha mwese muri akenshi murahamenye ko baducisha ibintu z'ubukwe tuba twakoze amalive streaming tuba twakoze abantu nifuza live streaming mu bukwe bwanyu cyangwa ama events atandukanye amanama ibirori runaka abantu bagize ibyago bashaka gukomeza kubika ibyo bintu byabo mushaka live cyangwa mushaka video cyangwa amafoto mwadushyikira Bohoka Entertainment turabibakorera turasoza murakoze awe wakoze.